Hashize imyaka itari myinshi cyane ikiremwamuntu gikomeje gusobanukirwa n'ikoranabuhanga, nyamara ibi bintu ntabwo byahozeho mu myaka yashize. Ubu turi mu kinyejana cya 21, aho ikiremwamuntu, umuntu ku isi, aba yifuza kumenyekana, ubwamamare bukamugeza kuri buri kimwe cyose yifuzaga mu buzima bwe. Nyamara nk'aho ibi biba bidasobanutse, umuntu akomeza kugenda akora byinshi bitandukanye, rimwe na rimwe agakora ibitajyanye kugira akunde yamamare. Ese ubundi kwamamara ni izihe nyungu bigirira umuntu? Rimwe na rimwe benshi babigwamo bashaka kwamamara. Reka tugende dusobanukirwa byinshi ku bwamamare ndetse n'icyo benshi bamaranira, bagakora ibikorwa bidasanzwe, rimwe na rimwe bagakora ibikorwa twakwita iyicarubozo ndetse n'ibikorwa by'urukozasoni. Ibi tugiye kubyinjiramo, tugende dusobanukirwa byinshi mu ijambo rigufi cyane ry'inyuguti nke benshi bumva mu matwi yabo bagashaka kuriharanira. Ndavuga ukwamamara, kuba igihangange, ukaba ikirangirire ku isi. Benshi, nk'uko tugenda tubivuga, bagenda baharanira gukora ibintu byatuma bamamara. Nanjye uri gukora iki kiganiro, nta yindi mpamvu yatumye mvuga ibi bintu, ni ukugira ngo nanjye namamare. Ese ubundi ni uwuhe mugati uboneka mu kwamamara? Wibutsa gukanda subscribe kuri iyo Shida Movie Rwanda kugira ngo ugende usobanukirwa byinshi utarumva ahandi. Iyi ikaba ari imbuga ngari y'ubumenyi, ikaba igicumbi cya buri kimwe cyose. Nguhaye ikaze, niba aribwo bwa mbere uhageze, ni karibu. Iyi ni imbuga ngari y'ubumenyi. Reka twinjire mu ijambo rwagati, ubwamamare no kumenyekana cyane benshi bakomeza gukora, bakora ibikorwa bigiye bitandukanye. Ibi bitangira ryari? Bitangira mu kinyejana neza neza cya 21, aho abanyabwenge bagiye batandukanye mu bumenyi bwa mudasobwa, bitari kera cyane mu mwaka za 2000, kuva mu mwaka 2000, interinete igitangira kugera ku isi, abavumbuzi bagitangira kuyikora, byatumye benshi ubuzima bwabo babuharira imbuga nkoranyambaga. Muri iyi myaka ya vuba ndetse bitari kera, buri muntu aba yifuza kumenyekana ku isi. Uko nakomeje kugenda mbivuga, gukora ibikorwa bigiye bitandukanye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hari benshi biyanduza, bagakora ibidakorwa, bakavuga ibitavugwa, bashaka ubwamamare. Ibi bibitse byinshi, hari amabanga menshi bigiye bibitse ndetse no kwamamara. Ibi reka tubirebere mu nyandiko zigiye zitandukanye z'amateka, tugende dusobanukirwa no kwamamara n'ubwamamare. Benshi mu isi murabazi baramamaye, nk'urugero rwiza Diamond, Rihanna, Cardi B, Nicki Minaj, aba bose barazwi mu isi nzima. Ibi bikomeza gukurura abafana bakabiyegereza mu rwego rwo gukora ibikorwa byabo bya buri munsi, ari nako bacuruza. Baje gusobanukirwa n'ibanga y'uko mu kwamamara kwabo bashobora kubahindurira ubuzima. Reka twinjire hano hafi mu Rwanda ku ngero nto cyane, ugenda usobanukirwa no kwamamara. Mu cyaro cya kure hano mu Rwanda, umuturage yegerejwe serivisi zose zishoboka, ndetse n'ikoranabuhanga ntiryagiye kure, aho umuturage wo mu cyaro ubu kuri iyi saha afite telefone ngendanwa, telefone ifite interinete ifite umuvuduko wo hejuru utarigeze kubaho mu myaka 15 ishize hano mu Rwanda. Ibi bikomeza guha amahirwe abantu benshi, nyamara benshi barabizira, bagafungwa bitewe no gukoresha ikoranabuhanga mu buryo budahuye n'uko igihugu kibishaka. Nta kindi kiba kibagenza, ni ukwamamara. Reka tumenye byinshi n'ikoranabuhanga rikorwa n'Abanyarwanda cyangwa se isi muri rusange. Wa muntu rwose watekerezaga ko atakora ikintu, kubera interineti yamwegereye arashobora gushaka impano mu buryo bushoboka. Ibi iyo abiguyeho, ubwamamare buba butangiye. Ibi bisobanuye ko interineti yabaye umurongo mugari wo kumenyekanisha no kumenyekana kw'ibikorwa bye bya buri munsi, ibyo ashoboye ndetse n'ibyo ahimbira abandi, bigakomeza kumuzanira inyungu. Iyo wamaze kwamamara cyangwa se ukaba icyamamare, ibi biguhindurira ubuzima. Benshi bahinduriwe ubuzima no kuba icyamamare. Iyi ni Yoshida Movie Rwanda. Ndagushimiye cyane niba wakoze iki kiganiro. Tuzahure mu bindi biganiro bikurikira. Jaburesi.